ndagushuje cyane kandi nguhaye ikaze kuri iyi channel. Nizere ko umeze neza aho uherereye hose. Uyu munsi rero hari icyo tugiye gukora muri aka kanya rwose, witegereze urebe neza. Tugiye gukora umugati w'ibigori cyangwa se bya bigori byitwa pate jaune. Ni bya bigori yafu y'ibigori y'umuhondo. Burya rero bya bigori bivamo umugati mwiza cyane kandi uryoshye. Nawe rero wazagerageza ukazawukora ukazareba. Tugiye gutangira tuwukora, witegereze urebe uko tugiye kubigenza kugira ngo uyu mugati wacu uze kuza kuba umeze neza. Guhaye ikaze rero. Mbere na mbere dufite ifarini, igikombe cy'ifarini. Dufite pate jaune ngiyi, igikombe kimwe nacyo cya pate jaune. Dufite 1/4 cup y'isukari, ni igikombe dupimisha mu gikoni, ni 1/4 cup. Tuvangemo hano, tuvange muri pate jaune ndetse n'ifu, ifarini ndetse n'isukari tuyivangemo. Uyu ni umunyu, akunyu gakeya, ni agace k'akayiko gatoya. Dufite baking powder cyangwa se capamandazi, tugiye gushyiramo utuyiko 4. 3, 4. Tugiye kuvanga. Nibutsa ko hano harimo ifarini, harimo yafu y'ibigori by'umuhondo cyangwa se pate jaune. Wari umugati mwiza cyane kandi uryoshye. Nawe wazabikora rwose kuko ntabwo bigoye, ni ibintu byoroshye cyane. Tugiye gukoresha amagi 2. Tugiye gukoresha amavuta 1/4 cup. Aya mavuta y'ibihwagari cyangwa se aya mavuta ashaka kuyakoresha ugakoresha butter cyangwa se margarine, ariko twebwe muri aka kanya tuhisemo gukoresha aya mavuta. Tashyiramo hano. Aya ni amata y'inshyushyu, nayo tukashyiramo hano amata y'inshyushyu. Ni ukuvuga ngo amata y'inshyushyu ukabivangavanga, ari ibintu bitose biri aha ngaha. Birumvikana ni igikombe kimwe cy'amata, ni ibikombe dukoresha mu gikoni. Biba bimeze nk'uku nguku, ahantu aho ariho hose wayibona. Noneho ibi turimo turabivangavanga neza gutya, ya mata, ya mavuta ndetse na ya magi, kuyavanga gutya. Birasa neza cyane rwose, urabona ko bimeze neza kubera ya mata n'amagi bimeze nk'ikivuguto cyiza cyane. Mwibutsa ko harimo na ya mavuta twavangiyemo. Mu kigiye gukurikiraho tugiye gufata ibi ngibi tubishyire muri ya farini yacu, ubundi tubivanga. Tubimenyemo byose mo hano, tubivange neza gutya. Urabona ko rwose ni umuhondo kubera yafu y'umuhondo cyangwa se pate jaune. Pate jaune ivamo umugati mwiza cyane kandi uryoshye. Umugati wacu tugiye kuwuteka muri iyi panu, dushyireho utuvuta duke.
bon appetit rwose, bon appetit. Araryoshye cyane rwose.